Ubu bushakashatsi bwakorewe mu turere twa Kamonyi na Gasabo, aho mu baturage babajijwe ku mibereho y'abana b'abakobwa mu bihe bya COVID-19, bavuze ko hari abatewe inda zitateguwe, abandi bakaba baragiye mu mirimo ibyara inyungu ndetse n'ibindi bikorwa bishobora gutuma batazasubira ku mashuri. Umwe mu bakobwa b'abanyeshuri waganiriye itangazamakuru rya Flash aratanga urugero rwa bagenzi be benshi kugeza ubu batwite, abandi bakaba barishakiye abagabo. Aba bose ngo nta kizere cyo gusubira ku mashuri bafite. Nyine muri kino gihe cya COVID nk'uko tubizi habayemo ibishuko byinshi, abakobwa benshi kubera ubukene bagiye bahura nabwo, abagabo bamwe barabashutse ndetse bamwe baranishyingiye kubera ibibazo ari kubona iwabo bakabona igisubizo cyaragishakira kujya gushaka umugabo. Bamwe barishyingiye baratwite, abandi bari hafi kubyara, noneho hari n'abatwite ariko bakiri mu rugo kuko yagize ibibazo runaka, yabonye umwanya uhagije wo guhura n'ibimushuka, ahura n'abo bagabo cyangwa abasore, hanyuma nyine baratwita benshi. Mukamurara Florence ni umubyeyi w'umurenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo, avuga ko mu bihe bya COVID-19 abana b'abakobwa bari mu ngo bahuye n'ibarangaza byinshi, aribyo byatumye bamwe muri bo bahura n'ibibazo bitandukanye. Abana bayobotse imirimo, bayoboka kujya mu mirimo batari basanzwe bakora, kubera ko ubundi bajyaga bagira igihe cyo kuba bahugiye ku masomo, ariko ubu babonye umwanya uhagije cyane wo kwisanzura mu bikorwa batari basanzwe bamenyereye, batari basanzwe bakora, ndetse birimo kubaviramo n'ingaruka nyinshi zo guterwa inda, ababashuka babajyana, abahungu bahurirayo, iyo mirimo bakora badasanzwe bamenyereye, biteye impungenge muri make. Ibi kandi birashimangirwa na Bwana Nkurunziza Jean Bosco, umuyobozi w'ikigo cya Groupe Scolaire Kabuga Catholique giherereye mu karere ka Gasabo, aho yemeza ko hari amakuru amugeraho ko hari abana benshi batwite, abandi nabo ngo bakaba barashatse abagabo. Uyu muyobozi w'ishuri abona ko hari umubare munini w'abana b'abakobwa batazasubira ku mashuri. Amakuru ngiye nafata mu bandi bana bambwira ko harimo abanyeshuri bamwe na bamwe batwite, hari ndetse n'abashatse abagabo ku buryo batateguye. Umuryango Save Generations Organization uravuga ko uhangayikishijwe n'uko hari abana b'abakobwa batazasubira ku mashuri. Ugendeye ku bushakashatsi wakoze ugasanga hari abana b'abakobwa batewe inda zitateguwe ndetse n'abandi bashatse abagabo kubera kurengerwa n'imyaka. Umuyobozi w'uyu muryango Madamu Yvette Nyinawumuntu agaragaza ko hari ikibazo leta igomba guhagurukira ifatanije n'indi miryango itegamiyeho kugira ngo harebwe uko abana b'abakobwa bazasubira ku mashuri. Ndetse harimo n'abana batubwiye yuko bafite abaturanyi bagenzi babo abana batwise bagakuramo inda mu buryo butemewe, barwaye bageze muri ibibazo. Harimo bamwe mu bana rwose babivuze mu buryo bugaragara, nabo bagiye bagira izo mpungenge zishingiye kuri icyo kibazo yuko bamwe mu bana abakobwa n'abahungu cyane cyane abakobwa bijyanye n'ingaruka ziza ku bijyanye n'imiterere y'imibiri yabo yuko batazasubira. Hanyuma murasaba iki leta? Turasaba leta yuko hari gahunda nziza zateganyijwe nk'uko tukomeje kubigaragarizwa na minisiteri y'uburezi, yuko izo gahunda zarusheho kumenyekana ku baturage babimenye yuko hari gahunda nziza ziteganyijwe kuri abo bana, ndetse zibashe no gushyirwa mu bikorwa nk'uko zateganyijwe. Bwana Tuyishimire Froduwari ni umukozi muri minisiteri y'uburezi ushinzwe ubuzima bw'abanyeshuri, avuga ko ikibazo bakimenye ndetse ngo biteguye gufasha abatewe inda z'imburagihe bashaka kwiga. Buri mwana afashwa bitewe n'ikigero arimo. Hari ugisama uwo arafashwa agakomeza kwiga, igihe cyo kubyara cyagera agafashwa mu buryo yabyayemo. Hanyuma hari uwabyaye iyo afite umubyeyi umusigaranira umwana no kumufasha, nawe aroroherezwa ku buryo yiga. Icyo dukora cyane gikomeye ni uko igihe umwana ashoboye kwiga twebwe tudashyiraho ibimukumira mu ishuri. Kugeza ubu umuryango Save Generations Organization ukomeje ibikorwa byo gushishikariza abanyeshuri gusubira ku mashuri. Mu bihe byashize uyu muryango wagiye ugaragara mu bikorwa bitandukanye byo gufasha abana b'abanyeshuri n'imiryango yabo mu turere dutatu turimo Gasabo, Kamonyi ndetse na Bugesera. Aha babafashaga ibikoresho by'isuku birimo amasabune, udupfukamunwa n'ibindi bitandukanye. Nta mbaraga Leo, Flash TV.